Mana uri mwiza urera cyane ineza yawe Mana we ntihinduka dorurera abo twavuganye abo dufitanye isezerano muhumure nimusagwa mu nzira dore impamvu turwana nidutsindwe urugamba nuko turi munsi y'ukuboko kw'Imana intambara suko zitaza ahubwo zisanga tubundikiwe intambara suko zitaza ahubwo zisanga tubundikiwe dore impamvu turwana nidutsindwe urugamba nuko turi munsi y'ukuboko kw'Imana. Oh hallelujah. Urarwana Mana we iyo Mana dusengira komeye n'Imana itabura guseruka n'Imana yumva amasengesho iyo Mana dusengira komeye haleluya iyo urugamba rushyushye hirya hino nta gisubizo mabona ni wowe umbambira amahema Mana undwanira ishyaka iyo urugamba rushyushye hirya hino nta gisubizo mabona ni wowe umbambira amahema. Amahoro y'Imana nshuti bakunzi ba Source of Joy studio muzi yo kwa Leopold. Tubashimiye cyane uburyo mubana natwe mu biganiro bitandukanye mwagiye mubitwereka aho mwandika ama comment ndetse n'ibindi bikorwa mwagiye mukora byo bitukora ku mutima. Turabashimiye cyane rero nanone twongeye kugaruka mu kiganiro tumaze kugenda tubibamenyereza yuko dukora ibiganiro biri bubafashe bibungura tugaruka ku ndirimbo zagiye zikorerwa muri no studio ndetse n'ibindi bitandukanye bumenyi bubungura mwagiye mubibona ndetse muzabona n'ibindi. Ngendeye Emmanuel nta cyuruta Imana nkuko bisanzwe ariko ndi kumwe n'abandi mukanya muri bumenye ndi kumwe na Leopold n'ubundi nyiri studio. Leopold nongeye guha ikaze. Turabasuhuje cyane. Amen. Ariko kandi murabona ko turi kumwe n'umutumirwa n'umusore ariko mu misiza ushobora kuzaba ikiganiro adafite iyo stati nkuko najyaga mbibabwira ngo ndi umusore ariko igihe tuzahura none ntakiri umusore murabona ko Imana yakoze imirimo. Wasubiza dukurikirana nabibwira. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amazina ni Dany Mutabazi. Nkaba mvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu buryo bwo kuririmba. Imana iduhana umugisha. Amen. Imana iduhana umugisha n'umuvuga butumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Indirimbo ze benshi murazizi zagiye zibafasha zagiye zibakomeza. Uyu munsi rero twagarutse ngo twongere tuzuze tuzigarukemo. Mbere ko dukomeza Dany Mutabazi tujya dushyira imbere Imana mu byo dukora byose. Kandi nakoresha muri Imana bango mbere na mbere Imana nagira ngo tugusaba usengera abantu bagiye kuri iki kiganiro kugira ngo giherekezwe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Uwiteka Imana igira neza. Imana ihambaye, Imana ikomeye. Hallelujah. Imana yahozeho kera kandi izahoraho, Imana iriho, Imana ikiza, Imana nyamana. Imana twizeye, Imana twakurikiye ikatubera ubuhungiro, Imana twiringiye ikatubera umurengezi w'ukuri. Ushimwe kandi uhabwe icyubahiro kubw'ineza yawe ikomeye. Tuzamuha ibendera ryo kunesha, tuvuga yuko ushoboye byose, tuvuga yuko ukomeye, tuvuga yuko watsinze, tuvuga yuko uri umuremyi wacu, tuvuga yuko ukiza aka kanya. Dushimiye izina ryawe
izina ryawe twamenye tugakira byonyine kuba tutarakubona ariko tukizerera mu izina ryawe mwami byatubereye imbaraga byatubereye gukira byatubereye agakiza dufite nuko twizereye mu izina ryawe aka kanya rero nta zindi proje zatuzanye nta wundi mugambi utuzanye nta bindi bikorwa bidasanzwe bituzanye tuzanywe n'inkuru nziza tuzanywe n'igikorwa cyiza cyo kuvuga n'ubundi yuko ushoboye byose yo kuvuga yuko rya zina n'ubundi ryadukijije ribasha gukiza n'abandi ribasha gutanga amahoro ribasha gutanga ibyiringiro ribasha gukiza ibyaha kuko natwe niryo ryadukijije yego aka kanya reka izina ryawe rihabwe icyubahiro muri aka kanya ukorane n'imitima yacu uvugane n'imitima yacu yego mwana kandi abari bukurikira iki kiganiro bumve impemburo bumve gukira abarwayi bakire abafite ibibazo bikemuke abafite ibyaha babivemo ubwisa bwawe bugaragare imbabazi zawe reka zigaragare umuntu uzakurikira iki kiganiro ntazakomeze kumera nk'uko yari ameze mbere reka ubwisa bwawe bugaragare icyubahiro cyawe cyururuke imbabazi zawe ziganze kuko uri Imana ishoboye byose imitima yacu turayikweretse papa reka utugirire neza ukorane nayo kandi rwose uyituremo mwami kugira ngo ibyo tuvuga nibibe ubwacu ahubwo bibe biherekejwe n'umwuka wera kandi rwose ukorera mu mitima iciye bugufi kandi kumvira urakoze ushoboye byose mu izina rya Yesu Kristo amen amen mani mu mugisha ndumva uri gusenga numvise nuzuwe no ko twashimira Imana tugatangiza akantu ko gushima Imana sinzi niba wari ndagutunguye nibyo ariko niba ugafite ukazamura ko gushimira Imana dushimira Imana Mana uri mwiza yego urera cyane ineza yawe Mana we ntihinduka dorurera Mana uri mwiza urera cyane ineza yawe Mana we ntihinduka dorurera yego oh Mana uri mwiza urera cyane ineza yawe Mana we ntihinduka dorurera ineza yawe Mana we ntihinduka dorurera urukundo rwawe Mana we ntiruhinduka dorurera Mana uri mwiza urera cyane shimwa mwami ineza yawe Mana we ntihinduka dorurera yego Mana ineza yawe Mana ntihinduka dorurera haleluya Mana ishimwe cyane Mana ishimwe cyane Mana ishimwe cyane kuri ari Hoziyana ndumva yaririmbye indirimbo ivuga ngo ishimwe ntiryawe ishimwe niryawe ishimwe niryawe Yesu ishimwe ishimwe niryawe ishimwe niryawe ishimwe niryawe ay ishimwe ishimwe niryawe ishimwe niryawe ishimwe niryawe ay ishimwe ishimwe niryawe ishimwe niryawe ishimwe niryawe Yesu ndizera ko aho muri namwe muri kudufasha gushimira Imana kandi njya nkunda kubwira abantu ngo satani nakwambura ishimwe ujye umenya ko yagushyikiriye nubwo ushaka kuba uri mu bibazo ushaka kuba urwaye uri kudukurikira ushaka kuba warabuze uwawe ushaka kuba hari ikibazo runaka wahuye nacyo ariko satani ntakwambura ishimwe ku Mana kuko no kuba uriho ubwabyo ni ishimwe uretse n'ibyo kandi tutanavuze n'ibyo kuba Imana yaraduhaye Yesu Kristo ikadukunda ikaduha Yesu Kristo ubwabyo nabyo ni ishimwe rikomeye cyane dukwiriye gushimira Imana
Imana ishimwe cyane rero numva nuzuwe kuba twakomeza tukaririmba tukavuga Imana tukayishima. Mwami Imana yacu waraturinze uturinda umujinya wa Satani, uturindira muri isi ishaje, uraturinda ntitwapfa. Nubwo twahuye bigeragezo, ingorane nzitane zo kw'isi, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. Wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. Wagaragaje ukunesha kwawe, haleluya, uraturinda ntitwapfa. Cyagiye muri cya kibazo Imana yacu, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. Wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. Haleluya. Imana ishimwe cyane ko yagaragaje kunesha. Imana ishimwe ko yagaragaje kunesha, kandi nawe urabizi ko hari Imana yagaragaje kunesha kuri wowe. Imana yaragutabaye, Imana yadutabaye. Imana ishimwe cyane. Ndumva uyu mwuka tutawukontorole, ikiganiro dushobora kukimaramo n'amasaha menshi cyane cyangwa se umunsi wose, ariko reka tugaruke no ku ndirimbo noneho by'umwihariko za Dany, by'umwihariko ariko yahimbye kugira ngo zamaze Imana. Dany, hari indirimbo agiye ukorera hano, reka banze uzinjiremo, ubundi ndaza kujya mubaza nyuma. Gira iyo uheraho, kuko nawe ufite indirimbo nyinshi wakoreye hano, banze uririmbe, ubundi nyuma turangira tuganire, ariko waririmbye. Kaduhere ku ndirimbo yitwa Impamba y'Urugendo. Ni indirimbo mwakunze, ariko ntabwo mwamenye ko yakozwe, aho yakorewe. Umukozi w'Imana Leopold niwe wayikoze, nanamushimira cyane ubwitange, kuko twayikoreye muri kondisiyo igoye, ariko kuko Imana yari ifite umugambi kuri yo, indirimbo igenda neza, indirimbo murayikunda. Reka tuyiririmbane rero, abayizi mwese dufatikanye, abantu badukurikiye aka kanya kuri iyi channel, dufatikanye guhimbaza Imana muri iyo ndirimbo. Mperutse gusura umudugudu, nsanga abantu mudamaraye, bamwe mwaciwe intege n'ababana b'abahanuzi, bababwiye ko ntakije, maze mukunda iby'isi, maze mwibagirwa ko
ahubwo ukomeza ijambo ry'umusaraba. Yewe torero we, komera umutima utananirwa ukigenda, ahubwo ukomeza ijambo ry'umusaraba. Abo twavuganye, abo dufitanye isezerano, muhumure nimuzagwa mu nzira, muhumure nimuzagwa mu nzira. Abo twavuganye, abo dufitanye isezerano, muhumure nimuzagwa mu nzira, muhumure nimuzagwa mu nzira. Abo twavuganye, abo dufitanye isezerano, muhumure nimuzagwa mu nzira, muhumure nimuzagwa mu nzira, muhumure nimuzagwa mu nzira, muhumure nimuzagwa mu nzira. amen amen. Ni indirimbo y'ihumure, abantu mwavuganye n'Uwiteka, mufitanye isezerano n'Uwiteka. Iryo sezerano ubwabyo namaze kumva mu ndirimbo ko ari uburinzi, ni protection y'Imana. Niba baravuganye n'Imana, ariko usuzume, kuko hari n'abasigaye biyitirira ko Imana yavuze atavuze. Ariko niba baravuganye n'Imana nyamana, Imana ishobora byose. Humura, ubwabyo kuvugana nayo ni uburinzi, nawe ntuve mu isezerano ryayo. Tugaruke ku indirimbo wari ubikomoje uvuga ngo ni indirimbo wakoze muri situation igoye. Banza uhere usobanura icyo kintu, mbone kukubaza amateka yayo ubundi kugira ngo uyihimbe byaje bite, ko numva wagira ngo wari utumwe ku bantu, wari utumwe ku itorero, uyemwe itorero. Duheho amateka gatoya. Yaje n'ubundi nk'uko n'izindi ndirimbo ziza Imana intumye, ikanshishamo amagambo yayo, melody, donc indirimbo ikaza yuzuye ariko ari mu buryo n'ubundi Imana ishaka kuvugana n'abantu bayo. Ni indirimbo yaje n'ubundi muri ibi bihe by'umwaka washize, ibi bya corona. Ni indirimbo n'ubundi yaje ikubiyemo ubutumwa bwo guhumuriza abantu, ariko nanone irimo ubutumwa bwo gukangura abantu kugira ngo barusheho kuba maso. Indirimbo yaje ifite imbaraga nyinshi, numva insunika cyane kuyikora. Mpamvu nabivuze ngo ni mu bihe bitari byoroshye, nuko byari ibihe nyine ingendo zigoye, ibikorwa bimwe bifunze, nubwo abantu bamwe babashaga kuba bagenda, ariko ntago ibihe byari byoroshye bitewe n'uburyo corona aribwo yari ikiza muri ibyo bihe byo mu kwa kane. Ibihe byari bigoye, ariko kubw'ishyaka ry'umurimo w'Imana, Imana iradushoboza hamwe na Leopold, indirimbo irasohoka, kandi Imana yayikoreyemo, abantu barakize, abantu barahembutse. Yego, nicyo nengeye no kubaza. Urumva muri ibyo bihe abantu benshi ahubwo utwari bafite batuguraga nk'umuceri, byo kurya, kawunga, bashyira mu rugo. Wowe noneho twufite utuzanye muri studio kugira ngo ukore indirimbo. Izo mbaraga ko gusunikwa uwo mwuka, izo mbaraga zikuraga kuki? N'ubundi butumwa bwiza ngewe iyo buje, akenshi bimbuza amahoro. Amafaranga yaba ahari yaba adahari, ngira ikindi kintu numva kinsunika. Aba hari nayapangiye ikindi kintu kuyakoresha, numva ikintu kimpata, ari byo binanye reka yuko iyo ndirimbo ifitweho umugambi ukomeye n'Imana. Kandi na nyuma mpita mbibona, nkabona nyikoreye muri kondisiyo igoye, gusa nkatera intambwe, nkabati Imana ndakwemereye, iyi ndirimbo ngiye kuyikora, amashusho yayo arasa nkaho agoye kuyakora, audio yayo kuyikora birasa nkaho bingoye, ariko ndakwemereye. Imana igakoresha uburyo bwayo, igihangano kikaba cyakorwa. Navuga ko n'indirimbo
nanjye ubwanjye yamfashije. Yego, nyuma rero yo gukurikirana ngo urebe umusaruro wavuyemo, kuko urumva wayikoze wumva usunikwa n'imbaraga z'umwuka nk'uko bitubwiye, umusaruro wari witeze niwo uri kugenda ubona, kuko n'undi iracyakora imirimo Imana iracyayikoreramo. Hari umusaruro watangiye kubona wayo? Nk'uko nahagurutse mvuga ubutumwa, umusaruro naje nshaka ni umusaruro w'abantu bahinduke, bafashwe, ababuze ibyiringiro babibone, atari Dany ubibahaye, ahubwo mbaye igikoresho cy'Imana kugira ngo message Imana ibafiteho ibagereho. Rero icyo kintu nahagurutse mfitiye ishyaka kugira ngo abantu bakizwe binyuze mu ndirimbo, binyuzwe mu butumwa bwiza bwa Kristo anyuzamo. Ibyo bintu navuga ko ngendeye no kuzindi ndirimbo zatambutse, icyo kintu ngenda nkibona. Ni ikintu utavuga ngo isi yose ubutumwa bahise babwumva, ariko nibura hari n'abantu bakira bakwandikira benshi twakijijwe kubwo indirimbo iyi. Abantu benshi bamaze kwakira agakiza. Iyo umuntu yampaye iyo message kubera ubutumwa buri mu ndirimbo zigiye zitandukanye, even n'iyi ngiyi ni indirimbo abantu benshi bavuze bati idusubijemo ibyiringiro. Nibihe abantu bari kuva ku Mana bavuga ati turapfuye, turetse Imana, turetse korali, turetse kubwiriza kubera ibihe, kubera crise économique. Ariko indirimbo bayumvisha bamwe barambwira ati twari duteneburitse, twari ducitse intege, ariko ni indirimbo yongeye kudusubizamo ibyiringiro n'imbaraga. Noneho mbere ko tuyivaho yenda reka ngiye icyo mbaza Leopold gatoya. Leopold, ugiye kubona umuhanzi Dany akugezeho kandi mu bihe bitoroshye bya covid, aho n'ingendo zigoranye, nubwo hari abaga bari bugufi babasha gutarabuka, ariko ubona araje mu gihe abahanzi ubwo batakiboneka, abaririmbyi batari kuboneka. Wowe wabyakiriye ute nk'umuproducer kubona umuhanzi aje mu bihe bandi ahubwo bacecetse? Nge ahubwo anampamagara kuri telefone ambwira ko afite iyo ndirimbo, nabanje kumva bintunguye, kuko urumva bwabyo muri icyo gihe byari bigoranye mu by'ukuri. Noneho yambwira n'ahantu ari no kugeraho narindi nkabona bwabyo nabyo biragoye. N'uburyo bwo ubusanzwe indirimbo hano muri studio, nubwo abari ngewe wenda navuga wenda yimasteringa ukora byose wenda byinshi, ariko indirimbo bigizwe n'ibice byinshi, bisaba abacuranzi benshi, ibisaba ibikoresho byinshi. Ariko yarambye ati uyikore ukomeze uko ibyo ushoboye, ibyo ufite abari byo yishyiramo, ingenzi no kwijwi risohoka ikagera hanze, no kwijwi risohoka ibyo ufite ukabishyiramo, hanyuma message igatambuka. Nuko twayikoze. Niba turaza kuyishyira wenda munsi bayumve, nta bintu bihambaye bicuranginzemo, ariko nyine iyo message yari nuko yaratambutse, kandi nk'uko yabitubwiye umusaruro warabonetse. Rero mu by'ukuri nubwo byagoranye, nubwo byakozwe muri ubwo buryo, ariko turashima Imana, hari umugambi Imana yari ifite kuri iyi ndirimbo. Amen. Imana ishimwe cyane. Nawe rero nizere ko yagufashije, kandi niba utaranayireba cyangwa utarayumva, urebe muri link iri munsi, iri kuri na YouTube channel ya Dany Mutabazi. Agene witwa Dany Mutabazi kuri YouTube. Dany Mutabazi official. Dany Mutabazi channel yanjye official. No kujyayo no gukasura ukareba n'izindi ndirimbo, bindi bihangano, kandi ugakora subscribe kugira ngo n'ubutaha najye n'ikindi akora ujye tukibona nk'ako kanya. Kandi niba igufashije, niba hari ikihinduye ku buzima bwawe, jye tubyandika n'umuntu amenye ati koko hari Imana iri gukora binyuze mu ndirimbo, cyane ko icyo ashaka si uko bamwishyura amafaranga, ahubwo icyo ashaka nuko bigera ku ntego nziza yo kwamaza ubutumwa bwiza Yesu yadusigiye, ngo tubwireze amahanga yose abemera batizo mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka we. Imana ishimwe cyane. Urumva ko yagukoresheje iby'ubutwari kandi biracyakora. Buraweho naho wava mu mubiri yizakomeza ikora imirimo. Igihe nikigera ushobora gusaza, nakuzasaza ari nako singuha hamere, uzasaza, uzava mu mubiri. Nibyo niko twese abantu tubizagenda, ariko indirimbo yo izakomeza ivuga ubutumwa no ku zindi generation zizaza. Reka twinjire no mu zindi ndirimbo, ko ufite ibihangano byinshi wakoze, ibyo wakoreye hano. Reka dufate n'indi nayo uririmbe, ko nifuza ko dufata umwanya uhagije wo kuririmba.
kw'Imana ntikwaheze unanirwe gukora. Ukuboko kwawe Mana ntikwaheze ngunanirwe gukora. Ukuboko kwawe Mana ntikwaheze ngunanirwe gukora. Ukuboko kwawe Mana we ntikwaheze ngunanirwe gukora. Ukuboko kwawe Mana we ntikwaheze ngunanirwe gukora. Dore impamvu turwana ntidutsindwe urugamba, nuko turi munsi y'ukuboko kw'Imana. Intambara suko zitaza ahubwo zisanga tubundikiwe. Intambara suko zitaza ahubwo zisanga tubundikiwe. Dore impamvu turwana ntidutsindwe urugamba, nuko turi munsi y'ukuboko kw'Imana. Oh, hallelujah. Intambara suko zitaza ahubwo zisanga tubundikiwe. Intambara suko zitaza ahubwo zisanga tubundikiwe. Ukuboko kwawe Mana we ntikwaheze ngunanirwe gukora. Ukuboko kwawe Mana we ntikwaheze ngunanirwe gukora. Mana ndwanira ishyaka iyo urugamba rushyushye, hirya hino iyo nta gisubizo mpabona, ni wowe umbambira mahema. Mana ndwanira ishyaka, turwanira ishyaka iyo urugamba rushyushye, hirya hino iyo nta gisubizo mpabona, ni wowe umbambira mahema. Yego Mana we, Mana ndwanira ishyaka, na cya gihe wararirwanye. iyo urugamba rushyushye, hirya hino iyo nta gisubizo mpabona, ni wowe umbambira amahema. Mana ndwanira ishyaka, Iyo wararirwanye. iyo urugamba rushyushye. Mana ushimwe kuturwanira ishyaka. Hallelujah. Amahema. Mana ushimwe, ushimwe, ushimwe. Mana ndwanira ishyaka, tubibona umunsi kuri. iyo urugamba rushyushye, tubuza aho. hirya hino iyo nta gisubizo mpabona, ni wowe umbambira amahema. Mana ndwanira ishyaka, Yego yego Mana we, iyo urugamba rushyushye, hirya hino iyo nta gisubizo mpabona, ni wowe umbambira amahema. Mana we, Mana we, Mana we, ushimwe urarirwana. ni wowe uturengera. Hirya hino iyo nta gisubizo mpabona, Ni wowe urarwana Mana we. iyo Mana dusenga irakomeye. Imana itabura guseruka, n'Imana yumva amasengesho. Iyo Mana dusenga irakomeye, iyo Mana dusenga irakomeye.
itabura kuboneka n'Imana yumva amasengesho yabe iyo Mana dusenga akomeye. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire yuko Imana yumva gusenga. Imana yumva gusenga itabihereye ku mbaraga zawe, itabihereye ku miryango ufite ikomeye, itabihereye kuri kampani ufite, itabihereye ku kazi ukora. Imana igidutekerezaho igakora iby'imbaraga nyinshi, igakora ibiruta cyane n'ibyo twasengeye, kuko ari Imana y'ubuntu bwinshi. Kubera ko twayiringiye, kubera ko twayisunze, ntabwo tuzakorwa n'isoni. Nubwo intambara ari nyinshi imbere yawe, nubwo ibibazo ari byinshi imbere yawe, nubwo ibigerageza ari byinshi imbere yawe, nubwo amakuba ari menshi, nubwo ubona nta mahoro ufite, nubwo ubona ibyaha byakwitugatigiye ku mutima wawe, ariko Imana ishoboye byose. Nta kintu kinanira. Leopold, nta kintu kinanira. Ukuri ko niko kuri. Nta kintu kinanira. Ntacyo nta kintu kinanira Imana, kibe gikomeye kibe cyoroheje. Nta ndwara inanira Imana, nta kintu kinanira. Ibyawe nawe Imana irashimwe. Imana ishimwe cyane. Mu gihe bamuyomba imbaraga za bamuyomba zishize, mu gihe imbaraga z'abandi ufite bari hanze zishize, haleluya, imbaraga ufite z'amashuri zishize, ariko Imana yakira seruka. Byose birangiye. Imana iturwanira ishyaka. Tugacinda gakunze nifuza ko tugasubiramo. Imana igiturwanira ishyaka, Imana igiturwanira ishyaka. Nawe wibuka Imana yakurwanira ishyaka muvandi. Wibuke cyagiye Imana ikurwanira ishyaka, igahaguruka ikagutabara, ikakurengera. Nyamara abantu bo byabananiye. Kwa muganga Imana yakurwanira ishyaka. Dogiteri ndakubwiye ati ubushobozi bwacu buraranye n'ibishoboka. Ukajya kubona ko Imana iragukijije, iragutabaye. Cyangwa se imbaraga z'imiryango zirangiye nta nuko batagize, ariko Imana ikavuga ati ndahari nyuma y'abantu bose, ndi Imana ishobora byose. Aho kandi ndashaka ko tugasubiramo ngo Imana ujye urwanira ishyaka, tugasorezeho gacuranga. Imana ushimwe. Haleluya. Iyo urugamba rushyushye, yego Mana we, hirya hino nta gisubizo mabona, ni wowe umbambira amahema. Mana undwanira ishyaka, iyo urugamba rushyushye, hirya hino nta gisubizo mabona, ni wowe umbambira amahema. Mana ishimwe cyane. Mana ishimwe cyane ko iturwanira ishyaka. Mana ndagushimiye ko uturwanira ishyaka. Kandi mu gihe urugamba rukoko rushyushye, ari ryo urugamba rushyuhana, nta buryo, nta maboko, nta mafaranga, nta butunzi, Uwiteka ajya aseruka. Haleluya, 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 haleluya. Ndagushimiye ko uturwanira ishyaka. Ntabwo ujya ukangwa n'urugamba rukomeye, rukomerera umuntu, ariko nta rugamba rukomera. Nta rugamba rukomerera twebwe kuko turi abantu, ariko uri Imana. Kandi ndagushimiye ko utatuba kure, ahubwo turwanira ishyaka. Natwe turanezerewe Mana, wumve ko tunezerewe, wumve ko tugushimiye kubera ko turwanira ishyaka, mu izina rya Yesu. Imana ihe umugisha umuvandimwe. Iyi ndirimbo yo bite Dany? Indirimbo yo yaje ite ko numva nayo ifite ubuhamya, ifite gukurura gutabara kw'Imana, ubutabazi bw'Imana. Iyo yaje ite abantu bakire no kumva amateka yo ndirimbo byaje gute? Indirimbo nasohoye mu kwa mbere ko mwaka washize corona yaburaga amezi nk'abiri. Ndibuka ko nayikoze kwa mbere gushira kwa kabiri kuko yamaze ukwezi kumwe corona iba iraje. Ni indirimbo n'ubundi itari kure cyane y'ubutumwa cyangwa se yibimbamo y'ibyo mpora ndirimba, kuko nkunda kuririmba ukuboko kw'Imana, gukora kw'Imana, kuko narabyiboneye, mvuga ibyo nabonye. Rero n'ubundi ibyo niboneye nibyo biri muri iyi ndirimbo, ariko akaba atari njyenyine wabibonye, kuko ni indirimbo ubura umuganga uri bwumve hari icyo Imana yakoze, ubura umunyeshuri uri bwumve hari icyo Imana yakoze. Ni indirimbo n'ubundi ivuga gukomera kw'Imana, kandi n'ubundi
uwiteka akunda abamutambira ishimwe abamuhimbaza. Ni indirimbo rero ivuga ibigwi, ivuga gukomera kw'Imana, ivuga iby'Imana yakoze cyangwa se ibyo ikora mu gihe twebwe nta zindi mbaraga, nta bundi butware, donc nta mafaranga, nta bushobozi. Donc ni indirimbo ivuga ibigwi by'Imana, icya kintu Imana ikora wowe ubona byanze, nta buryo, donc nta nzira ufite. Ni indirimbo ivuga ibisingizo by'Imana ikora, nta buryo, nta bushobozi, donc nta yandi makora, nta yandi maboko ahari, nta za famiye, nta nshuti za gusapotinze. Ni indirimbo ivuga amaboko y'Imana. Seroma. Amen. Yego, Imana ishimwe. Ayowe, Imana ishimwe. Hari igihe rero mba numva noneho byo kuba umunyamakuru cyangwa se ikiganiro birenze, mumva nanjye nakwisanzura cyane, ariko reka ngende tubirimita. Indirimbo ufite nshaka tunasorezaho, nshobora kuba utari wateganije kuri wiririmbe, ushaka kurimba hagace gato ivuga ngo wanyuranije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyo uheruka kunkorera ubimuze ku mutima. Noneho uyiririmbeho buri mu kanya tusoze tugira ikiganiro tugirana gitoya, tunatekereze ku by'Imana iherutse kugukorera, noneho tunabigarukeho. Wanyuranije amaboko. Rumba ya sedevo, Imana ishimwe yanyuranije amaboko y'ibitavuga Imana. Hari ibintu byakuhagurukiye birakurwanya, ariko Imana ibitesha agaciro, ibica amaboko, ibica ibitsi, ibica intege, birabinyuranya. Oh, haleluya. Ashimwe warakoze. Haleluya. Yesu shimwe. Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima. Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima. Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima. Ubwo wakoraga ibiteye ubwoba tutabyibwiraga, twaratangaye. Uwiteka waramanutse, imisozi itengukira imbere yawe, nakubonye ukora ku manywa na nijoro, nakubonye ukora ku manywa na nijoro. Nakubonye ubwo wakoraga ibiteye ubwoba tutabyibwiraga, twaratangaye. Uwiteka waramanutse, imisozi itengukira imbere yawe, nakubonye ukora ku manywa na nijoro, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora we, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora mu zuba ryinshi, nakubonye ukora mu mvura nyinshi, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora mu ntambara, nakubonye ukora mu burwayi, nakubonye ukora mu bigeragezo, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora, nakubonye ukora. Imana ishimwe cyane, Imana yarakoze, kandi nawe nizera ko wayibonye ukora. Ntabwo ari ibya Dany gusa, si ibyacu twebwe turi kuririmba, si ibya Leopold, si ibyanjye, si iby'abantu bari kudukamera turi kumwe hano gusa, ahubwo nawe nzi ko wabonye Imana ikora. Kandi ni ukuri warayibonye. Hari ikora twayaga dutera kera, ariko n'ubu abantu barayitera, ngiye njya ngaruka nkongera nkanazitera, ivuga ngo ineza ye ngo nayibonye,
ababisha bangose. Kera murazibuka twajya tuziririmba izo korasi, njya mfashwa ngewe nkayiririmba bivuga ngo ineza ye narayibonye ababisha bangose. Imana ishimwe rero ko twayibonye ikora na cyajya ababisha batugose. Kandi umubisha tugira ni umwe rukumbi, ni Satani. Bundi akagira ibindi akoresha n'ibindi bikoresho agashuka abantu bakemera kumubera nabo ibikoresho bagahinduka babisha. Ariko buryo umubisha dukwiye no kwamagana tukanarwanya ni Satani. Imana ishimwe. None wowe kuri waririmbye ngo ibyo uherutse kunkorera turimo gusoza, ntabyo Imana iherutse kugukorera? Nubwo hari n'ibindi izakora ariko ntabyo Imana iherutse kugukorera. Ni byinshi iherutse gukora ariko kiruta ibindi nuko yanyemeje ko natangira umushinga w'ubukwe. Ni ikintu nacyo cy'agaciro mu bwami bw'Imana, kuko nishimwe riri gukura. Ryaratangiye mwishimwe ndi mu mashimwe yabyo, ariko nishimwe riri gukura kuko nishimwe nza celebratinga ku munsi nyirizina, nishimwe nza celebratinga twaramaze kubana, nishimwe nzakomeza kugira. Rero navuga ko ni ibihe numva n'ubundi Imana iri gukorana nanjye biciye n'ubundi mu byo yagambiriye kera. Nanatumira abantu rero muzaze mubane natwe, ibihe nibitwemerera, nibitemera yuko muzaboneka kubera ibihe, muzatugira inama, muzatwandikira, muzaduha ibitekerezo, support iyo ariyo yose kugira ngo igikorwa cyacu kizagende. Ariko nabonye hari uburyo abantu babana n'umuntu bwinshi butandukanye. Nanjye nkoze ubukwe ejo bundi muri iyi bihe bya corona birumvikana. Ariko hari utarabashaga kuza ariko akaza anyuje mu ndi buryo, gaca no kuri mobile money avuga ati nari buze nkahagera ariko ndagusunikiye ugende urushinge rukomere, ati rwose ugure agakoko uzagasangiye n'umugore mumererwe neza, ugende ugure icupa rya fanta muzasangiye n'umugore. Ubwo rero n'abantu batazabona uko baza, ariko tugize umugisha covid sabuza tariki zingahe ntabwo nzivuze ariko zarasohotse tariki 7 z'ukwezi kwa 8. Sigaranye ameza 2 n'igice gutyo. Tugize umugisha hazaba harimo impinduka zemerera abantu gukora ubukwe. Hari abantu benshi icyo gihe mwamutumiwe mwese, ariko nubundi muratumiwe mwese nkuko abivuze. Presence nigorana uzamwiyereka no mu bundi buryo, kandi nabibonye burya gushyigikira umuntu mu bukwe icyo nta kibagirwa, nta gakibagirwa. N'umuntu wanyohereje 1000, ngera abantu banyohereje 1000, akambwira hari wanyohereje 5, arambwira ngo nukuri ngo ndagukunda ngo kuri radio, niko yambwiye ngo ndagukunda ngo kuri radio muvuga ibintu bikadufasha, ngo ariko ngo ubushobozi bwanjye ngo ntuseke ngo ntunangaye ngo ngiye kubukoherereza. Ndebye mbona ni 5,500. Ndavuga nti Imana iguhe umugisha, ntabwo ushaka kumvagirwa uwo ngo n'urugero natangaga. Ni nayo mpamvu nibishoboka nibigukundira niba ujye bikora wabaha nimero, bashaka guhamagara yenda bakugisha inama, bashaka guhamagara bakuvuga ngo dusengere, bashaka no kugutwerera, ntacyo bitwaye. Gutwerera no igikorwa cyiza, kuko uyu mushinga warabushimye Imana ngo Imana yampaye igitekerezo. Uyu mushinga watangijwe n'Imana, ni projet y'Imana. Kuko igitekerezo rero, igitekerezo cyo kubaka urugo mu buryo bunyuze mu nzira zikwiriye, ntago bifa kuri Satani. Ntago Satani yagira icyo gitekerezo kizima, nibituruka ku Mana. Niyo mpamvu rero no gushimira Imana. Izo nimero rero wazitanga nta kibazo. Abakifuza kuduhamagara ibitekerezo ndetse n'ikivuze cyo kudushyigikira ni 07 8 53 37 302 07 8 53 302 ni nimero iri kuri WhatsApp ndetse wanayimpamagaraho. Ikindi ongera basubiremo izi ndirimbo zawe channel zibonerwaho kugira ngo uburyo bashaka twahereho ni impamba y'urugendo, indi ni ukuboko kwawe, ni indirimbo n'undi ziri kuri YouTube channel nyuzaho ubutumwa bwiza, yitwa Dany Mutabazi official. Wanditse Dany Mutabazi n'undi channel yanjye wahita cyangwa ngo se wanditse izina ry'imwe mu ndirimbo mvuze wabasha kubibona, cyangwa se ukadukurikira kuri social media. Ni Dany Mutabazi kuri Instagram cyangwa se Facebook Mutabazi Dany. Nibyo, kandi ntukavuda kandi subscribe. Hari nk'ibintu binga bikubiyemo kuyikanda subscribe, tuvugishije ukuri ukigikiye nyiri yo YouTube channel. Ikindi kandi nawe ubona ibyo bihangano bigenda biza n'ibindi ashyiraho, karushaho kunguka
cyane ko ndatekereza ko mwafashijwe mukene gukomeza gufashwa buri munsi n'ibindi Imana izajya imuha kubagezaho. Dusoza hari ubutumwa wahaba abantu, hari icyo wavuga by'umwihariko ngo dusoze? Ubutumwa ni ukubabwira ko Uwiteka ashoboye byose, ari uwo kwizerwa, niwe murengezi wenyine ushoboye, niba utajya ufayiringa cyangwa utsindwa, ni umwami mwiza, mu mwiringire. Shalom. Amen. Siniriwe ngaruka cyane uburyo Leopold yamwakira muri studio tujya tubitindaho, ariko icyo mpamya cyo ntabwo ari kumwakira nabi ngo yongera muhamagare ngo bongeye bagaruke buze kuri izi ndirimbo ngo hasi, ntibyari bushoboke. Byanze bikunze yamwakiriye neza. Twakoresheje Dany mu gutangira dusenga, reka dukoreshe no Leopold. Ntago twamuhaye umwanya ngo avuge cyane, ariko nawe hari uburyo yavuzemo acuranga kiriya gikoresho. Wasenga Imana kugira ngo aba bantu bumvise ubutumwa koko bukomeza bukora imirimo. Senga Imana. Kadusenga Imana, turagushimiye cyane mwami, tugushimiye ibihe byiza uduhaye, turagushimiye uyu mwanya uduhaye, izina ryawe niryubahwe. Ni koko impano nziza yose ituruka kuri wowe. Turagushimiye ibihe byiza ushyize muri twebwe, kandi byanze bikunze ubirebye ubyumvise turatekereza rwose, kandi turizeye ko hari icyo bikoze muri we. Reka rero mwami abari wowe ukomeza nanone ubutumwa bwawe bukomeze butambuke bugere hirya no hino, kandi umutima wose uremerewe, umutima wose utishimye, umutima wose ubabaye, nk'uko izina rya studio ribivuga, nk'uko ari isoko y'ibyishimo. Reka mwami isoko y'ibyishimo kandi ariyo wowe yongere dudubize muri buri muntu, yongere yumve ahembutse, yongere yumve ashize inyota y'ikintu icyo ari cyo cyose, yumve aguwe neza, yumve amerewe neza. Urakoze. Reka umugisha wawe ube kuri Dany, umugisha wawe ube kuri Emi, umugisha wawe ube ku bantu bose bafite igikorwa cyiza, bafite intumbero nziza yo kwamamaza hirya no hino. Urakoze cyane, ukomeje kubana natwe, ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tubisabye twizeye. Amen. Murakoze cyane, turabashimiye ko mwabanye natwe. Mbasabe mukande subscribe kugira ngo ibihangano ibyo dukora nk'ibi ngibi byo muhita mubibona, kandi mudufashe no gusangiza. Niba wabikunze byagufashije, bisangize n'abandi nabo bafashwe. Imana umugisha rero, genda Imana mwe nta kiruta Imana. Bye bye.